Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abahe umugisha abarinde. Uwiteka usumba byose abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uhoraho Imana y'ukuri, Uwiteka Umwami nyir'ibihe, abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Abantu benshi mwaranyandikiye inbox munsaba yuko nababwira uburyo mwacika ibi by'inkingo. Ntabwo ntinya kubivuga kuko bizabaho. Ni ruswa. Niko mwumvise icyo navuze. Ni ruswa nta yindi. Murabizi abana b'umubi badutegera ahantu. Badutegera ku neza tubagirira. Ariko natwe abana b'Imana, abana b'umubi aho tubategera ni hamwe. Ni inda nini bagira. Rero nimubaha ruswa ntabwo bazayanga, kuko nubwo bafite byinshi ntabwo bahaga. Rero namwe mubategere ku nda. Muzabahe ruswa abakora mu mavuriro, abakora hehe, bazabaha ibipapuro by'uko mwapimwe kugeza igihe nibajya kuactiva izo microchip zabo cyangwa se izo nano particule bakazactiva bakoresheje za drone na za mashine zabo, bazajya kubikora mwarabanyuzemo, mwarabonye inzira, mwariteguye, mufite n'aho muri. Ikindi mukore amashyirahamwe mumenye yuko mugomba kurwanya ibyo bintu. Ndabivuze kuko nzi yuko n'ubundi n'abo turi kumwe mu rubuga n'abo rwabwo mu Rwanda cyangwa hanze, ntihabuzemo umwe cyangwa babiri baje kuneka bagira gute. Ayo makuru rero n'ubundi ntibayabura kuyamenya, nawe yayananyandikira wenda nkanabimenya, nkamwihorera nkanabimubwira, kuko kuvuga ukuri ntako bisa. Aha ngaha niho ibitabo byavuze ngo mugire ubwenge nk'ubw'inzoka. Ni iki gihe nutagira ubwenge nk'ubw'inzoka karakubaho? Ibi ndabivuga ariko mwese batangiye kuzibacumita, mubona abantu ahagarara agatengurwa cyangwa ukuboko kukajya kwikoresha nko kwa robo cyangwa ukanijosirira kwedutse cyangwa ukabona iki, nubwo muzamenya ibyo ari byo. Biriya ntabwo ari ibintu. Gusa ndasaba Uwiteka Data twese Uhoraho abarinde kandi abahishurire, abereke inzira zabyo. Rero abanyandikiraga inbox ni ubwo buryo. Hari n'ubundi buryo guhunga tukava mu mijyi tukajya mu byaro. Iki ni igihe cyabyo, tukajya mu byaro kure, aho uzahinga ugahinga ibintu byose ku buryo abo mu mujyi bazajya baza kubikuranguraho, ukabwira uti nta mafaranga nshaka, uze uzanye ibiro bibiri by'umuceri, uze uzanye ibiro bitanu by'isukari, uze uzanye ibi n'ibi, nanjye ndaguha ibi n'ibi. Aha niho kwa guhaha bita troc kwa kera kuzongera gukora. Abana b'Imana niko bazakoresha. Nimwishyira hamwe mugakora ishyirahamwe ry'ubuhinzi n'ubworozi, mukagira amata, mukagira imyaka, bazajya baza kubibagurira. Nibaza kubibagurira muzajya mubabwira muti twebwe dukeneye ibi n'ibi, nimuze mufate ibi namwe muzane ibi. Icyo gihe ntuzakenera kujya muri banki zabo, ntuzakenera kujya muri za magaze zabo. Ni iki? Uzajya umubwira uti mu mafaranga aya n'aya wagombaga kumpa unzanyiremwo imiti iyi n'iyi, azajya yizana. Ikindi ruswa muzajya muyibaha kuko nubwo bafite byinshi, kuko umutungo w'isi ari uwabo, ariko ntabwo bajya bahaga. Kandi nibo baciye umugani ngo ntawanga ijana mu rindi, uwo nawo ni uwabo. Rero ahubwo wakavuze uti uri umwana w'Imana, uti ubwo nabonye ijana Uwiteka ariho undi. Niba wabonye ijana vuga uti Uwiteka mpa ijana ndihe na mugenzi wanjye. Ibyo ufite wabiherewe kubitanga ukabisangizamo muri kumwe, ntabwo wabiherewe kubidepa no kubigira gute. Neva ahubwo waribeshye. Tumaze iminsi tureba ikiganiro kijyanye n'inzozi. Ubushize ndumva twaragurukiye kuri bra ku kuboko. Reka tujye ku cyitwa brassard. Brassard ni nk'ikintu nacyo kigiye kumera nk'ibendera.
ni igitambaro kiranga nk'ikipe, kiranga abantu runaka. Nubona rero ubona brassard, ni ukuvuga yuko ugiye gukora akazi kari kagoye ariko ukagakora mu buryo bworoshye cyane. Ibingibi ushobora kumva ntacyo bivuze, ariko buriya iyo abantu benshi bananiwe akazi wowe waza ukagakubita nk'aho atari akazi, nibwo umenya umugisha Uwiteka yaguhaye. Hanyuma rero Bretzel, iyo ubona Bretzel cyangwa se uyigura cyangwa uyirya, bivuga ko imbere yawe hari ibyishimo. Iyo ubona uyigurisha mu mayira, bivuga yuko situation wari urimo igiye kuba nziza. Hari rero brevet d'invention, ni ukuvuga n'ibyemezo by'ubuhimbyi bwawe, ibintu wahimbye bakaguha breve yabyo. Nubona rero baguhaye breve yuko wahimbye ikintu runaka ukabirota, bivuga yuko hari igitekerezo wenda kuzagira gifite akamaro cyane, ko ukwiye kuzahita ugishyira no mu bikorwa, urimo uraburirwa. Nubona breve z'abantu runaka barimo bazihabwa cyangwa bazifite, bizavuga yuko hari ahantu wakagombye kuba uri, wari kuzavana umugisha ariko ukaba warakerewe. Donc tu en es pour tes frais, donc wakerewe kuhagera none urahombye. Bride ni umugozi bayoboza ishevari bashyira mu kanwa kayo bakazengurutsa, ndo bashaka gukatisha ibiryo ibumoso. Nuko bride rero nubona iyo migozi, bivuga yuko uzagera ku byo ushaka. Nubona iyo migozi uyifata cyangwa se ukabona uyoboje iryo tungo, ishevari cyangwa indogobe cyangwa ikindi, bivuga yuko ibyo urimo ushaka kugeraho uzabijyamo ubimaremo igihe, ariko ntabwo uzagera ku byo ushaka. Brigand ni n'abajura bo mu nzira bategera abantu mu nzira, bandi de grand chemin cyangwa brigand de grand chemin, ni amabandi yo mu nzira ategera abantu mu nzira. Nubona rero warose uri umubandi wo mu nzira utegera abantu mu nzira ukabafunga kace, umenye yuko hari ibintu wenda kujyamo bizakubera bibi, ushobora no kugwamo. Nubona umubandi umujura wo mu nzira bamufashe ukabirota, bivuga yuko icya mbere ushobora kuba ugiye gupfusha umuntu cyangwa se ukamubura akagenda ntimuzongere kubonana. Ariko nanone bivuga yuko hari igihe aba ari inzozi zikubwira yuko hari ibintu ukwiye gusobanura kugira ngo abantu bagire amahoro, kandi uburyo bwo kubisobanura ari wowe uba ufite. Nubona amabandi yaguteye mu nzira yoro izo abo bajura ukabirota, bivuga yuko hari umuntu uzaza akakubeshya ugatakaza bikomeye cyane, kandi akaba ari umuntu utakekaga ko yabigukora. Brillant ni umuntu ukora ibintu byose neza. Quelqu'un de brillant, umuntu ujya mu bintu akabikora neza usobanutse. Nuko umunyeshuri mwiza, umukozi mwiza. Akenshi kubirota ibingibi bikunda kuvuga yuko we ufite ukuntu wari ufite complexe d'infériorité, ukuntu se ukunda kwiyemera, bivuga yuko wowe ubwawe wiyizi yuko nta kikurimo kizima wigaya, hanyuma ukaba warose ukaze cyane. Kuba warose ukaze rero nta kindi cyabiteye, nuko n'ubundi wakazutse nta ukurimo. Nanjye ibyo nyine none nsigaye mpimba muri Ibinyarwanda ngo warakazutse, cyangwa icyo mpimba nkumbaza ukuntu kije. Nisutire akaji nimwere ndebe yuko iyi ngotomezi yakoroha. Nubona umuntu ari umuntu ukora ibintu neza ukamurota abona abitunganya abantu bamushima, bivuga yuko
ufite umuntu cyangwa wenda guhura n'umuntu ugufitiye urukundo rwa rundi rutazigera rucogora rukundo rudacogora se urukundo uracyariho ubundi iyo nishimye ndanaririmba ariko ndirimba nk'ikiyoni ibrike itafari rya mpunyu bo ubundi iyo bavuga brike niryo tafari bavuga ubundi hari brike kwite ni itafari rya mpunyu na brike brike adobe hano byanditsemo mu byo ndize ariko nzi ko itafari rya rukarakara ryitwa adobe brike adobe hanyuma itafari rya mpunyu rihiye ni brike kwite cyangwa ni brike gusa nurota ubona itafari rero bivuga yuko hari amahirwe uhawe azatuma ushobora kubaka ubuzima burundu ku buryo utazongera kugira ikibazo cyaho kuba ikibazo kibigutunga itafari bivuga kubaka ubuzima aho ngaho rero ni amahirwe uhawe nushaka kuyakoresha neza cyangwa uyabyinire sakayonsa ubundi nawe sakayonsa izakubyinisha buzunga uzungere kayongoko brike brike ni ka kabiriti ka ruzungu kaba gakoreshwa na gaze nurota uyibona akenshi arigiye bivuga yuko ushobora kuzaba ikimuga brocanteur brocanteur mu brocanteur la brocante nta hantu muzi mu hari handitse la brocante ni ahantu bacuruza ibintu bya bukaziyo hanyuma rero nurota ubona uri mu brocanteur urimo ugurayo ikintu cyangwa se urimo uciririkanya nabo umenye ko ufite aferi ziri imbere ugiye kuzajyamo kandi zizakubera nziza broche hari broche y'akantu bambara hari na broche yindi isongoye ukuntu bivuga yuko hari ubushuti bugiye kuzasenyuka hagati yabo n'uwo mukundana ariko n'uwo mwuzura ntabwo ari ubushuti bw'urukundo ni ubushuti amitiye brochette on recevra une visite ugiye kuzakira umuntu broderi ibintu bidoze bivuga yuko nurota ubona ibintu bidoze ariko aha ngaha ni kwa kundi badodesha za amakroshe n'ibiki bivuga yuko ukwiye kwitonda muri aferi urimo ukagenda gahoro gahoro nk'uko badoda genda gake ibyo bintu aferi urimo ba reserve gitondemo nubona wambaye imyenda idoze gutyo cyangwa se urimo kuyidoda bivuga yuko urimo ushaka kujya ku mwanya wa mbere mu bintu urimo ariko ko uzatuma abantu bakwitaho kandi bakwitaho bigatuma bakugirira amashyari wishaka kwishyira imbere cyane genda gakeya twaza gake broderi ni umubrodeze nubona umuntu nyine udodesha ibyo ngibyo cyangwa se yego yaba umugabo yaba umugore udoda muri ubwo buryo ukarota ubabona bivuga yuko hari aferi urimo kandi uzayigera mu bwenge ku buryo uzungukamo cyane brosse uburoso akenshi ni inquietude ni uguhangayika hari n'igihe bivuga signification iri sexuelle y'ibintu bitangiye n'imibonano ariko iyo urose ubona uburoso neza neza ubureba ubwitegeza imbere yawe ugiye kuzavugwa bifatika nurota ubona ugura uburoso umenye yuko ugiye kuzababazwa binyuze mu ishyari ry'abantu bagukikije nubona uhanagura imyenda n'uburoso ukabona urimo urahanagura imyenda
kandi irimo iravamo ivumbi. Uhanaguruka ivumbi riratumuka ryigirayo. Umenye yuko imbere yawe uhafite ibibazo. Nubona uhanagura inkweto, umenye yuko imisiri imbere uzafatwa nabi, abantu bakagufata nabi ukibaza icyo bakucumuye. Nubona ufite cya kiroso bahanaguza ruplanche hasi, umenye yuko hari ibibazo, hari inzitizi ugiye kuzahura nazo mu kazi ukora, kandi ko ugomba kuzazitsinda. Uzakora uko ushoboye uzitsinde. Nurangara zizakagutsinda, kazakubaho. Nubona ufite uburoso bwinshi, ibyo biroso bifite ari byinshi, umenye yuko ugiye kubaho ubuzima utongana n'abantu bose. Buruwete. Buruwete ni ingorofani. Imburuweti rero nabonye muri tradisiyo nyinshi ezoterike zitandukanye bemera yuko ingorofani iranga ubuzima turimo, noneho ibibazo tugira bikaba ari amabuye ari kuri iyo ngorofani. Ingorofani igereranywa n'ubuzima. Ingorofani turimo dusunika kandi iriho amabuye menshi atandukanye aremereye. Nubona ingorofani uyikurura bivuga yuko uyikurura usa nk'aho watemwe hayiteye umugongo, kwa kundi umuntu ayikurura iri inyuma bivuga yuko imbere yawe hari indwara. Nubona uyisunika ubonye ko ufite akazi kakuremereye cyangwa se inshingano zikuremereye, kandi ko zagera hagati kuzihanganira bikakunanira ukabishingukamo. Nubona rero urimo uyikurura yuzuye amabuye, ukurura atari ugusunika, yuzuye amabuye menshi. Umenye ko hari ibyo ugiye kuzajyamo ukavunika, kandi ukavunikira agatsi, ukavunikira ubusa. Bruyari, ibihu cyangwa ibyo bita ibitumbwe. Ibihu cyangwa ukurutu uri mu gihu ubona utabona, bivuga yuko ibintu urimo bidafite ubusobanuro n'inzira uzacamo, ko ari ibintu biri aho ngaho bidafite iyo biva n'iyo bijya. Nubona ibihu imbere yawe ariko wowe utabirimo, ariko ubona imbere yawe hari ibyo ariko wowe utari wakegera, bivuga yuko hari aferi runaka cyangwa hari ibintu runaka uzaba urimo ukagenda uhura n'ibibazo utateguye, ariko ushobora kuzatsinda nugenda ubitekerezaho neza. Nubona uri mu gihu cya kindi uhagazemo ntubashe kureba iruhande rwawe, n'uri muri metero ntumubona, ukaba utabona n'umuntu uri imbere ya muri metero imwe cyangwa se inyuma yawe. Bivuga ko ahanganye n'ukurota, bivuga yuko hari imirimo ugiye kuzahabwa, ariko kugira ngo uyitsinde bizakugora, kereka n'ukoresha bon sens, gutekereza cyane bifatika. Hanyuma bruit de guerrero, ahangaha ni kumva urusaku rw'urubura, grere cyangwa se simbizi. On apprend de nouvelles, hari amakuru mashyashya ugiye kumenya. Numva hari ikintu n'urutu kumva hari ikintu kirimo gihonda, ariko utacyumva neza, uvuga ikintu kirimo gihonda ukakirota, umenye ko ari ibyago birimo biza. Izo ni intambwe z'urupfu zirimo ziza, ariko ni ibyago bishobora kukubaho wowe ku bwawe ukagenda, cyangwa se kubo muri kumwe. Ahangaha iyo warose ibi bintu haba hari impamvu yabyo, nuko birimo biza, ariko haba hari n'ubutabazi, kuko utazatabarwa ntiwago wabibwira wabirota ngo uburirwe. Akenshi abantu bazi yuko urupfu ruje ngo umusoba wageze. Uwiteka ntago ari ikigoryi, ntago ari nk'umuntu mu mubiri,
Uwiteka iyo akuburiye nuko haba hari uburyo icyo kintu wanagikira. Kandi n'urupfu umuntu ararukira. Izo narenze ni nyinshi, narenze urupfiro, niyo mpamvu nawe washaka kunyica yashyirwayo akaberwa. Rwose ni ahantu namenyereye, ni ugusubirayo niyambukira nigendera, ariko ubutaha nawe ukazahansanga ugasanga ntabwo ushaka kundeba mu maso, ukaguma aho ngaho uzerera nka roho mbi hejuru y'umubiri wasenye utaragusenyukiyeho. Brûlé, gutwika cyangwa gushya. So brûlé, kwitwika wowe ubwawe bivuga yuko hari ibintu ugiye kuzatsindwamo bitewe na curiosité ugira, amatsiko yawe yagiye kuza guteza gutsindwa ikintu runaka kubera amatsiko. Nubona utwika ikintu runaka uzamenye yuko hari uwo mugiye gutongana, hanyuma bizavemo no gushwana mutandukane. Brun ni ibara rya brun cyangwa brown, ni couleur intermédiaire, burya ni couleur iba hagati y'amabara abiri, bivuga phase de transition. Donc uri mu kintu kiri hagati no hagati, urava muri kimwe urerekeza mu kindi, ariko uri hagati. Ariko akenshi uba uva mu kintu cyiza ujya mu kibi. Nubona rero iryo bara ry'ikigina nk'ibara nyine, uzamenye yuko hari ibintu wari wizeye ariko ko wibeshya bitazagerwaho. Nubona umuntu ufite amaso asa gutyo, uzamenye ko ugiye kuzahura n'umuntu w'indyarya. Nubona bambaye ikanzu isa ni robe brune, umenye yuko ugiye kuzashyirwa ku karubanda, ibyago bikakubona. Brière, ni agahuru kiki ariko ni mu Kinyarwanda sinzi uko nabyita, ariko nubona brière iyo ngiyo ku gahuru ko bivuga yuko situasiyo wari urimo igiye guhinduka. Nubona usoroma ibiba byayo, bivuga yuko urimo ushaka uburyo bwo guhora uri umusore w'intarumikwa igihe kinini, kandi birakunda. Abagabo bazi yuko ngo iyo ugeze mu myaka 40 ngo byakurangiranye, ngo ibiki, kora siporo nyinshi, ukora za respiration, urya ibiryo bigize gute, uzagenda ugere muri 80 uri intarumikwa umeze muzuri. Bishe ni aho batwikira ibintu cyangwa abantu. Ubundi bishe ni aho bajyaga batwikira abantu, bavuga ngo n'abasorisiye, n'abasorisiyere, ibiki. Aha biravuga ngo witondere ikintu cyitwa ubwibone ufite, kuko abantu ibyo bakubwiye ntujye ubiha agaciro, kandi ntabwo ujye ubona yuko ibyago birimo byiyongera n'ibibazo byiyongera kubera kwishyira hejuru. Nubona ahantu rero bateguye bashaka bari ngo begeranya ibiti byo gutwikiraho abantu, biravuga ngo ibyo ufite uzi by'amabanga bigumane, kubera yuko bishobora kuzaguteza ikibazo nubisohora kwa kundi abantu tuvuga guzwa. Nubona wowe ubwawe urimo wegeranya izo nkwi bagiye kuzitwikira umuntu cyangwa se ikintu, bivuga yuko hari amahame wari waragize ishingiro mu buzima bwawe, ariko ko ugiye kuzayarengaho, kandi ko uzirengera ingaruka zabyo. Nubona rero ikirundo cy'inkwi kirimo cyaka umuriro nta muntu uriho, bivuga yuko abantu bagiye kuzakonga kubera kuvugisha ukuri, kandi bazakugabaho ibitero, kandi uzababara uzira imyemerere yawe n'imyitwarire yawe, nubwo atari mibi. Bui ni B na U na I na S, sinabona uko nyisobanura mu Kinyarwanda, murabimbabariramo. Bivuga yuko nuyibona, bivuga yuko hari ibintu wari warabuze ugiye kuronka. Buiseke yumye, bivuga yuko mu buzima byakunaniye gutera imbere ngo ugire imbere. Nubona urimo wambukiranya igihuru cya za bui, izo ngizo ni ubuzima bwiza imbere. Buisson nicyo gihuru, ni rêve promontoire, igihuru kuko tubona ibihuru cyangwa igihuru ni inzozi zikuburira.
ziravuga ngo ihishe kuko hari bibi bigiye kuza. Niba mbu muri iyi minsi mirimo murota ibihuru ubwo ni covid y'umukara wumva yumvishe, nuba nawe wihisha mu gihuru umenye yuko mu minsi iri imbere uzaba uhigwa. Nubona umuntu yihishe mu gihuru umenye yuko wenda kuvumbira ibanga runaka. Nubona igihuru kiri gushya umenye yuko hari ibintu ugiye kubwirwa byiza cyane kandi bikomeye. Nubona igihuru cyeze gisa neza ni ibyishimo, donc nyuma y'imvura ibimera bigisa neza kandi igihuru gisa gutyo ni byiza. Ni ibyishimo byiza. Nubona igihuru cyumye biba byarumye n'ibiki byose bivuga yuko imbere yawe hari ibibazo byinshi cyane ukwiye kwitonda. Bulle de savon, urufuro rw'isabune nuro turubona ruravuga ngo wirinde ibyo ufata nk'ukuri, kubera yuko ibyo ufata nk'ukuri ushobora gusanga atari ukuri ahubwo ugatungurwa kandi nabi. Nurota ukora twa dufuru tw'isabune urimo tumwe tumeze nk'utuziga uduhuha dutumuka, bivuga yuko ibintu wari wizeye bigiye kuzarangira bigiye kuzarangira nabi bigutangaze kandi ubabare cyane. Tugeze rero ku nyuguti ya C cyangwa C. Nurota kabare. Kabare ntabwo ari kabare, ni kabare. Kabare ni maji juive ivuga ku bijyanye na terji, donc uburyo bwo gukoresha imbaraga z'ijuru. Ahangaha rero bivuga yuko ubuzima bwawe nurota abona ibyo bintu ubuzima bwawe burateguye bumeze neza. Noneho hagakurikiraho kabare. Iri ahambere hari kabale na L ndende, aha ni kabare ukoresheje R ngufiya nihera na E na T. Kabare ni akabari. Nuburoto bana kabari umenye yuko ugiye kuzagira ijoro rimwe reka kubera ribi mu gihe wari warigiyemo uzi yuko ugiye kwishimisha. Icyo gihe uzasuzamirwe mwisaho. Nubona urota akabari kandi ukarota ugakoramo uri umuririmbyi umenye yuko isi igiye kuguseka no kugutwenga. Nubona umuntu ari mu kabari acuranga wowe umureba umenye yuko ugiye kuzatakaza amafaranga menshi. Hanyuma cyitwa kabine. Kabine ni za biro, ni inzu ushobora gukoreramo ubuvuzi, ni inzu ushinga ukaba ufite ibiro, ukaba wakoreramo ibintu bijyanye no kuburanira abantu. Kabine d'avoka, kabine de mage, kabine medicale donc aho kuvurira, kabine de consultation de consultance financière aho ushobora kujya kubariza ibintu bijyanye n'imishinga biki nuko inguzanyo ngayo mwiriwe mwaramutse. Nurota rero iyo kabine uzamenye yuko ibintu byose kuri we birateguye ku buryo wakwakira urukundo. Nubona rero kabine nanone hariya gushobora kuba ari iy'abavoka, nubona no kabine imwe yo kwa muganga ukabona hariho n'umwanda w'abantu, umwanda ndavuga amabyi, ukabona muri iyo kabine harimo amabyi menshi ngo ni ikimenyetso cyiza. Ntaro nababwiye yuko kurota ubona amabyi buca ubona amafaranga muzabirebe. Nubona latrine zisanzwe hahandi bavurira abantu bivuga ngo wirinde inshuti z'indyarya ufite. Nubona zawe se latrine murabizi ni muri za aho bihagarika. Nubona wese zigizweho ikizi iki gihe umenye yuko imbere yawe hari ibibazo. Mm.
nubona kabiri nanone kandi z'abavoka cyane menye yuko imbere hari abazakurega bikakuba bazavuga kurobanwa mu manza nabyo bibamo. Tujye kuri kabure. Ikabure ni umugozi w'amashanyarazi cyane cyane bivuga nubwo tubona iyo kabure y'amashanyarazi bivuga yuko wenda kumenya amakuru y'ababyeyi bawe batuye kure. Nubwo tubona kakao igiti cya kakao umenye yuko wenda kuzamenyana n'abanyamahanga kandi bizakugirira umumaro. Nubona unywa ya jus de kakao umenye yuko hari ibintu byenda kuba bizagutera agahinda. Nubwo tubona kashe cyangwa stamp umenye yuko situation urimo mu mirimo ukora urenda kuyikomeza bikaba byiza cyane. Cactus ni ingabo itsinze ya yindi igira amahwa y'ahatari cyane ibamo utubuto tw'umutuku. Nubona urimo wuhira ngabo itsinze n'amahwa yayo yuhira gusa ngo wabyibwira bivuga yuko uzagirira neza inshuti mbi. Iyo ngabo itsinze igaragaza inshuti mbi. Nubona rero urimo uyuhira bivuga yuko bazirunge zaba ngezi b'isogo inda mbi uyiha amata ikaruka amaraso nibazirunge nibarangiza basanga reka da kabaye twende ntikoga niyo koze ni gasheri nuka ngayo nguko ngo rero bizaba byaba mugani ngo iyo agahinda kagutanze ivure urahindukira ukagafumbata bashaka kanagasomagura kaba ari akabi. Aha nubona igiti cyangwa bitsinze kikiri gitoya kiri ku idirishya ryawe umenye yuko uri feki. Ibintu byose ubamo nawe ubwawe uko uteye uri zero. Nta cyiza ugira, nta cyiza utanga, ntacyo uteganya, uri aho ngaho uriyemera, uri ruje ukundi. Nubona ufite icyo giti cyangwa bitsinze kinini cyane muri jaride yawe umenye yuko abantu barakuvuga kandi nabi kandi benshi. Tujye ku murambo. Umurambo akenshi usobanura ibintu byabaye byahise waramutse ma kaho genda bakwambike hanyuma unywe n'amazi ntacyo ngandize ikiganiro ubu n'umuhungu wanjye mpama rugamba twavuganaga cyane na telefone yawe nubwo n'umurambo rero umurambo burya usemburiza ibintu byabaye byahise ubuzima bwatambutse ariko bikaba bivuga yuko hari ibintu muri ibyo ngibyo byatambutse harimo ibibazo wowe ubwawe wibaza bijyanye n'ibyo bintu byatambutse kandi kuko ibyo bibazo utari wabibonera igisubizo. Noneho rero nuro tubona wa murambo ubundi murambo nicyo uvuga ariko nuro tuwubona hari igihe bivuga ubukwe cyangwa se kuvuka k'umwana mu muryango cyangwa se mu nshuti zawe. Nubona wowe ubwawe uri umurambo rero nubona wowe ubwawe uri umurambo uzamenye yuko hari ikintu cy'ikibazo wari ufite kigiye kugukurwaho burundu. Tugeze kuri kado. Kado ni impano umuntu aguha akwishimiye agukunze ariko ubungubu n'abanzi basigaye bazitanga akazitangamo uburozi cyane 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 cyane. Kado rero bivuga yuko urimo urajora urimo uragenzura inshuti zawe n'uburyo mubanye. Nubona utanga kado umenye yuko ugiye kunguka
nubona uyihabwa umenye yuko ugiye gutakaza kurota baguha kado ni bibi rwose ugiye gutakaza uzatakaza umuntu cyangwa ibintu cyane cyane ariko ni umuntu nimuze kurara mu birota ni mu birota ntimugiye ngo mugiye gupfusha mumenye uko ari uko nabivuze mukabyirwamo mubitekereza none mubirayemo yego kadri ikadre murayizi y'urugi nubona ikadre rero n'urugi rwayo bivuga yuko hari imipaka utazarenga ku buryo uzabaho wumva ubyigana n'ibintu ibyo urimo bifite ukuntu bitameze neza ku buryo utazabirenga bizakugumana nubona ikadre irimo ubusa nta rugero rurimo imbere biba bivuga yuko ibyishimo byose bigeraho bigarukira ariko kandi binavuga yuko n'umubabaro nawo ugira iherezo ni ibintu bibiri ofet nge nabonye ikadre muri lisansi esoterike ikadre y'urugi itarimo urugi bugivuga ibintu bibiri ivuga ikiza n'ikibi ariko ikadre ikerekana limite iri hagati y'ikiza n'ikibi ni iyihe ikibi kigira iherezo hagatangira icyiza n'icyiza kigira iherezo hagatangira ikibi nuko fata ikadre y'urugi kafe ni kawa imbuto z'ikawa ni ikimenyetso gisa nk'ikijyanye n'ibintu bijyanye n'imbuto hanyuma nk'ikintu kinyobwa rero ikawa muziko ni stimulant donc yongera akanyabugabo irashyushya mu mubiri ikagukangura nubona rero ufite imbuto z'ikawa urimo uzisya bivuga yuko ufite ubuzima bwa famiye bwiza rwose imbere ni sawa nurota urimo kunywa ikawa y'umukara umenye ko imbere yawe hari ibibazo nubona uyinywa irimo n'amata umenye yuko unywa ikawa irimo n'amata umenye ko wenda gutumirwa ahantu kandi hakomeye ariko ari mu buryo bwiza nubona ikawa urimo uyitegura umenye ko ugiye kugira abashyitsi kandi beza nubona unywa ikawa kandi yakonje urimo n'amata umenye ko hari ibintu urimo ugiye gutsindwamo nubona urimo utegura kafetiyeri ugiye gutekamo ikawa umenye yuko hari ibyishimo ugiye kugira nyuma y'akazi kaba kakuvunnye nubona cya cyuma gisya ikawa umenye yuko ugiye kugira ibyishimo mu rugo nubona ibiheri by'ikawa umenye yuko ugiye guhura n'ibibazo by'amafaranga mu rugo nanone kandi nubona nanone uri mu kabari k'ikawa aho bacuruza icyayi umenye yuko hari ikintu cyenda kuba ku nshuti zawe kitari cyiza nurota ubona nyiri akabari k'ikawa bivuga yuko wowe wenda kubona amafaranga kandi bitakuruhije nubona uri muri danze kafe aho urimo uha abakiriya ikawa bivuga yuko ukeneye abantu babi ubona bizo de personne mauvaise umenye ko wowe ibyo urimo wishimira urimo urashaka abantu ngo ni inshuti ariko abo bantu bazaza ari abantu babi kafe nanone bivuga ni pose nda quelque chose de nouveau guhagarara mu kintu kije ukakireba ukagishobora ukareba uko kije n'uburyo wagitwaramo nubona wicaye ahantu bacuruza ikawa ariko utari kuyinywa bivuga yuko ugiye kuzaca mu bintu bituma uzajya wirirwa wicaye aho ngaho ntacyo ukora
kandi nta n'urwunguko ibintu ugiye kujyamo uzabitamo igihe. Kaje ni akantu k'akazu baba barubatse bashyiramo nk'imbwa, inkwavu se, inyoni. Kaje bivuga yuko ubundi kurota kaje bivuga inzitizi zo mu buzima duterwa n'abantu. Nubona iyo kaje ikwiyereka cyane ari wowe bireba, bivuga yuko ugiye kujya mu kantu bita gereza. Bagiye rwose kugufunga, bagufungira mu mageragere, bagufungira mu rugo, ariko ugiye gufungwa cyangwa se uzashaka kujya ahantu bikwangire. Nubona iyo kaje irimo ubusa bivuga yuko hari mariage wenda kushaka, kandi ko ubuzima buzagenda neza. Kanye rwose mu Kinyarwanda ngaha ni umuntu usa nk'ufite imico mibi. Ahangaha bivuga yuko inzira wenda gucamo ni mbi cyane kurusha uko wabitekerezaga. Kanye sinzi icyo bivuga mu Kinyarwanda. Nuro tubona umuntu umeze gutyo umenye yuko wenda kuzacirwa urubanza kandi rubi urengana. Nubona wabaye utyo nawe uri mubi, uzamenye yuko bazagushyiraho ibyago byabaye kandi atari wowe wabigizemo uruhare, kandi kutazabasha kubyikura. Kaye ni bya bintu biba ku mafi y'amagaragamba y'ifi, bivuga ubutumwa bwiza mu bijyanye n'urukundo. Kese ni hari ababika amafaranga. Nubona kese umenye yuko ugiye kuzarya imyenda kakahava. Nubona urimo ubara ibintu biri muri kese, bivuga yuko ukwiye kwizirika umukanda. Nubona ufite kese irimo donc ifunze utazikirimo ariko ari yawe uyifite, bivuga yuko hari umwenda wari warahebye uzi ko utazabona kuwishyura ariko kuzawishyura. Ndurotara ahantu bibye kese y'amafaranga nko mu kinyamakuru ukarota wabibonye mu kinyamakuru, bavuga ngo witonde, nawe ushobora kwibwa mu buryo butandukanye. Nubona winjira mu kintu cy'igikese kiri nko muri kave, menye uko wenda kuzamenya ibanga rikomeye cyane. Kese kandi nanone nubona irimo amafaranga ari yawe, bivuga ko imbere hari ubukungu. Nubona nta uyifite kandi nta kirimo, ni ubukene n'ibibazo. Nubibona yasenyutse ishaje, menye ko hari ibibazo bigukikije hirya no hino. Nubona umukesiye ukora muri kese, menye yuko abagukikije batagufata neza, bafite ukuntu bakugaya kubi. Muri keso ni imodoka, niko mu gifaransa ubundi bakunda kubyita keso, ngo jean keso la ni langage vulgaire ariko mu gifaransa ibamo. Ariko ahangaha navuga se ngo ni igisanduku, ni igisanduku. Nubona uyireba kandi uyigura, nubona uyireba cyangwa uyigura mu nzozi, umenye ko ari ibanga nanone wenda kumenya. Aya ni amabanga umenya akakugira akamaro. Nubona icyo gikese gifunguye icyo gisanduku, bivuga yuko ukwiye kwitondera abajura. Nubona baguhaye agasanduku gatoya nka kado, umenye yuko rwose wenda kugira ibizagutungura kandi byiza. Nurota urimo kubara, urimo gukora imibare uyikora, ucurikiranye imibare y'izamuko y'impanuka, umenye yuko wenda kuzahura n'uburyo buzatuma uva mu bihe bibi urimo. Kareshe
tuzabireba biri kuri voiture nitujya kuri voiture karandiriye no rero tubona karandiriye imenye yuko wenda kuzatungurwa kandi nabi nubona karandiriye nshyashya kandi ukayigura amenye yuko imbere yawe hari ubuzima bwiza nubona karandiriye ishaje kuyikana yijugunya umenye yuko ari byishimo no nubona karandiriye ishaje kandi ukayijugunya ni situasiyo yawe igiye kuba nziza kandi akanje kari kandangaje ngo karashaka mashine nubona usoma arimanak cyangwa arimanach bivuga yuko hari ibintu wari warashatse kumenya kuva kera ariko ugiye kuzamenya karepe ni nakantu kaga kaya gatoya uba ufite wandikamo utuntu nukabona ibi bivuga yuko wataye umurongo utajyushye ibintu ku murongo nubona urimo wandikamo bivuga yuko hari umuntu uzagufatana ibyemezo ari we wari wariyemeje kubikora nubona urimo ureba muri ako gakaye uhinduranya impapuro bivuga yuko hari abantu bazakwibutsa ikintu kandi kitari cyiza nubona wataye iyo karepe ukayishaka ukayibura ugashakamo n'ikintu cyanditsemo ukakibura bivuga yuko hari ibintu uzatakaza kandi ari wowe biturutseho tugeze kuri karise ni inkongoro nubona inkongoro iteretse hariya igikombe nyine umuntu agomba kunyweraho menye ko imbere ugiye kubabara kabisa nubona ko uyinyweraho ni amahoro n'umunezero nubona uyirekura ikagwa ikameneka n'ibyago karumniye ni ukuvuga umuntu nabi nurota uvuga umuntu nabi uzamenye yuko ugiye kuvugwa nabi kubera igikorwa kibuza barakoze nubona uvugwa nabi uzamenye yuko wenda guhura n'ibyubahiro no kumenyekana iyi ni karote ahangaha ntabwo ari karoti ni ikindi kintu bita karoti iyo uyireba cyangwa yambaye urenda kuzabona uburinzi bwiza karivere karuvariyo bivuga yuko wenda gusaba imbabazi karivisi uruhara n'uburota ubona ufite uruhara bivuga yuko ufite ubwoba bw'uko abantu bazamenya uwo uri we imbere muri wowe kandi uko babimenye waba uhuye n'umwaka ubanza nditaka kuko uri nturu uri impimbi uri insibika nanone kandi karivisi cyangwa nubona ufite uruhara runini cyane umenye yuko wenda kugira kumenyekana cyane kandi neza mu bantu b'abahanga bafite ubwenge cyane nubona umuntu ufite uruhara umenye yuko wenda kuzamenyana n'umuntu uri seriye cyane witegereza umuntu ibintu byose ubijora akamenya uko bigomba kugenda kamarade mugenzi wawe nurota mugenzi wawe ubwo ufite umuntu kamarade bivuga yuko uri wenyine mu buzima kandi ushaka umuntu mwaba muri kumwe nubona ufite kamarade bivuga yuko ugiye kuzabaho neza kandi mu buryo bw'ubwenge ubona n'umuntu ukungura mu bwenge nubona ujyanye n'umuntu w'umukamarade mu gutembera bivuga yuko imbere yawe hari ibyiza nubona usezera ku muntu w'inshuti mwabanaga umenye yuko wenda kwimuka ngayo nguko hanyuma tugiye kuri cambrioraje cambrioraje ni icyo bita kwibwa nurota cambrioraje ni ugutera umuntu bakaza iwawe bakatunda ibintu bakabijyana nk'ababiguze nubona rero biba umuntu bivuga yuko wenda kujya mu rukundo
mwumvise inzozi uko zimera hanyuma nubona wowe ubwawe urimo wiba bivuga yuko ufite ubushake bwo gukira vuba nubona wibwa bivuga yuko ubuzima bwawe bumeze nabi ugomba kwikubwitaho nubona bakwibye ariko ukabona icyo bakwibye ntukibone icyo ari cyo kandi byose biracyahari bivuga yuko hari ikintu kibi kikubikiriye cyenda kuza kukwiye kwirinda kandi ko wagikira umukambiriyo rero ni umujura aha rero nuruta ubona umujura bivuga yuko hari ibintu bijyanye na sexe birimo bikuzamo ugiye gufungukamo nurutufa ufata umujura ukamushyira umupolisi bivuga yuko hari urubanza wari ufite uzatsinda ndetse uzahabwamo n'indishyi z'akababaro bitewe n'uburyo waburanyemo mu buryo bwa gihanga kamomile ni icyatsi kiranavura turagikoresha mu kinyarwanda ntukimbaze nubona ugifite cyangwa se ukigura bivuga indwara nubona uyisoroma cyangwa se yikoze mutizane bivuga yuko ufite ubuzima bwiza kandi no gukira mu mubiri indwara zikavamo burundu nubona kamomile wayikozemo compresse donc wakozemo ikintu cy'igitambaro ukazajya ukoza ku muntu ubona yamerewe nabi bivuga yuko hari umubabaro ugiye kuzaturishwa ugashira kanaye ni ingegera nubwo tubona ingegera ubwo ni contrariete imbere yawe hari ibintu bibi abantu b'ingegera ntabwo mbivugaho cyane kuko akenshi abantu bazi ko ingegera ari ababa mu muhanda ababa hehe no. Hari igihugu kimwe nari ndimo ahangaha twumvire mu mwuka hari igihugu kimwe nari ndimo nuko nza kubona umuntu w'umuyobozi ukomeye arimwo ashoka umuntu w'umukungu wari ufite imitungo aramufunga arangije arayitwara mutwara n'umugore n'abana arakubita arafunga imitungo yayigwizaho kandi yari afite irutiye nuko nko ngubu aba ari ingegera ntabwo bivuga wa wundi ukennye gusa akenshi ingegera nyinshi zigaragara mu bitwa ko bakize kuko bagira urukundo rw'ibintu rwabarenze bigatuma bagegera mu mutima ariko ingegera mu buryo bwa gikene nazo zibaho aba ari wa muntu wagiye yiba aho yibye akahimuka none akazagera akabura aho aba agahora agenda yimuka ahunga ikibi akenshi rero mwaranabibonye iyo twitwaye nabi mu buzima ibintu bigahinduka ingoma zigahindura imirishyo abantu benshi bahinduka ingegera abandi bagahinduka abakungu ayo ni amateka ahora yisubiramo ufite amaso arakanura akabibona bidatinze twari tugeze kuri kanari n'ubwoko bw'igishuhe ni sembore rero ni ikimenyetso cy'ubushuti ni ukugirana ubushuti bwihariye n'ikintu bita icyizere kwa kundi uba wicaye abantu bati wiriwe aho ngaho ariko inzara iri bukwice uti ukabaseka uti nta kibazo niba ugiye guhaha bakajya guhaha bakagaruka amara amasaha bagasanga wicaye aho kuri telefone isiringi ryamenetseho ukabatunga kandi utavuye aho bo bagiye kuruha bagasanga uraho uba ufite ubushuti bwihariye n'ikintu bita icyizere bana b'imana mujye mugira icyizere iyo wizeye byose birashoboka nubona rero enkanari cyangwa cya gishuhe kimwe cy'umweru kigendera ku mazi ni icyubahiro nicyo bivuga nubona ya kanari irimo igenda mu mazi yoga bivuga yuko hari amakuru atari meza ugiye kumenya nushaka gufata icyo gishuhe ariko bikakunanira bivuga ko wenda gupfusha abantu nubona cya gishuhe wagifashe bivuga yuko hari umushinga ugiye kuzakora kandi ukazacamo neza nubona icyo gishuhe ugiha ibyo kurya bivuga yuko ineza uzagira
ntabwo uzayiturwa nubwo wagiriye inshuti zawe. Nubona cya gishuhe ariko ukabona bagikuyeho amababa bacyokeje, umenye yuko ibyo ushaka kuzunguka bizaba bibi cyane. Nubona uri kuyirya uzamenye yuko ufite iminsi mukuru mu muryango. Hakazaho rero kanari, kanari navuze uko nyita mu Kinyarwanda, navuze mu kindi kiganiro, ariko iyo ubonye bivuga yuko wenda kubona inshuti nziza. Nubona irimo iririmba bivuga yuko ku musiribateri wenda kugira fiyansaye, ariko ku bantu bashaje iyo uri tuyibona bivuga yuko wenda kwisazira amahoro, ukabaho saza ariko utuje nta bukene ntake. Nubona rero kanari itoroka kaje yayo ikaguruka, bivuga yuko wenda kujya mu cyaro gutembererayo. Kanseri, kanseri rero iyo urose wayirwaye bivuga yuko hari umuntu w'umwanzi urimo kukugendaho ushaka kukurangiriza ubuzima nabi, ariko ubwo bivuga ko hari uburyo wanamucika. Kanishi, kanishe niba navuga ko hari utubwa dutoya bajya bita kanishe, hari n'utuzu tw'imbwa bita kanishe cyangwa nisho, kanisho. Nuyibona rero bivuga yuko wenda guhura n'umuntu uzi ubwenge, kandi ko muzagirana imibanire myiza ikungura. Nubona uyifite bivuga yuko ugiye kuzita ku bintu by'ubwenge ariko bitazagira icyo bikumarira. Kanifu ni icyuma cya kanifu, kivuga yuko iyo ukibonye mu nzozi zivuga ko wenda kugira impanuka. Kano, kano ni umunwa w'imbunda, ni bararo mbaye ingaruka z'ibihe. Ni bararo wavuze se ko ari imbunda, ari ikibunda cyangwa ari barashisha, kuvuga bararo ubwo bikujemo bite? Harya bwo gutsikira, ariko nubona urota ubona kano bivuga yuko n'ubwoba n'ibyago. Nubona uyirashisha n'ibyubahiro no kuvuka k'umuntu uzakugirira umumaro mu buzima. Niwumva ikibunda kibi cya kano kirasa, ni amakuru meza. Nubona urubura rw'ibisasu bwinshi cyane, ibisasu bigwa ari nk'urubura, uzamenya yuko wenda gukizwa ibyago byinshi byari bikuriho. Ahangaha rero nsoreza ahangaha, utatuzareba kano. Kano ni n'ubwoko bw'ubwato bugendera ku mazi. Tuzareba icyo bivuga. Ahangaha mbere yo gusoza nagira ngo mbasabe mu minsi iri imbere ndenda gutuma ya mabuye dukoresha muri litoterapi, cyangwa se nanjye nshobora kuzayabona nkayagura. Urugendo ni rumpira. Nagira ngo mbwire abantu nabwiye gukora za rituweli no gusenga yuko muri iki gihe mukwiye kujya mufata zaburi mwumva muyobewemo n'Imana mukazivuga. Bavandimwe, iki gihe nimuvuge zaburi cyane, nimuvuge zaburi cyane, nimuvuge zaburi cyane. Ndavuga abari hano mu Rwanda, nimuvuge zaburi cyane cyane, ijana na 130 muyivuge cyane, mwongere muyivuge, nimurangiza muyivuge, hanyuma murindire nayo izavuga. Kubari hanze, Uwiteka nangirira neza mu kwezi, ku kwezi kurimo turimo, kwa tugiye kujyamo kwa mbere ni gushira kwa kabiri. Nshobora kuzaba ndaho ngaho Iburaya nkazenguruka nsura abantu, nkajyana no ku ishuri muri Rirande kujya kureba yuko nabona
ngo irindi peti ngo muri maji branche ngo ngegira hejuru nuko ngayo nguko ni inzira umuntu agomba gukurikiza gusa ntibiba ari ngombwa ariko mushiki wanjye uri muri Ireland ndagushuhuje bavandimwe muri mu Bubiligi muri Canada muri France muri Suède Australia Luxembourg n'ahandi mu Amerika ninza nzaza kandi nzabatemberera ikibazo ntagari cy'amafaranga y'amatike n'ibiki uzanzana n'uwiteka uzanyura n'uwiteka rero musabire urugo rugendo nzabirekeza rituweli nibona nkubone turi kumwe nzabireke byinshi twige dutere imbere uwiteka rero abaho umugisha abarinde uwiteka abaho umugisha amurikishirize mu maso y'abagirire neza uwiteka abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro ciao